Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Uyu ni wa mwanya mwiza tubagezaho amakuru abacaracara ku mbuga nkoranyambaga avugwa mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Yvonne Kabarokore uzwi nka Ivy, umunyarwandakazi uzahagararira u Rwanda muri Miss Planet International. Miss Planet International ni irushanwa riba buri mwaka, ni irushanwa ryashyizweho ngo rizamure iterambere rya Leta Zunze Ubumwe, rigashyirirwaho abakobwa bo mu bihugu bigiye bitandukanye, ndetse ryashyizweho ngo rihindure imibereho ya sosiyete muri rusange mu bihugu byo hirya no hino ku isi. Miss Planet International ni irushanwa batora umukobwa ufite uburanga, ubwenge, umuco, ibyo bagereranya nk'ubwiza bw'umubumbe dutuyeho n'uburyo umubumbe wacu utatse ibyiza bihebuje duhereye ku kiremwamuntu ndetse n'ibindi bikikije umubumbe wacu. Aho baba bibanda ku buryo twabungabunga ibyo byiza bitatse umubumbe wacu duhereye ku bigize cyangwa se abatuye umubumbe. Iri rushanwa rero ryatangiye kuwa 1 Werurwe 2019, ubwo rero urumva rizaba ribaye ku nshuro yaryo ya 4, rikaba ribera mu gihugu cya Cambodia. Rikaba rikoresha ururimi rikunze gukoresha akaba ari English cyangwa se Icyongereza. Iri rushanwa rikaba ritwara agera kuri miliyoni 11 z'amadolari y'amanyamerika, akaba ariyo bije yagenewe iri rushanwa. Umunyarwandakazi Yvonne Kabarokore uzwi nka Ivy akaba ari we munyarwandakazi uzahagararira u Rwanda muri Miss Planet International. Ni irushanwa rizaba mu Kwakira, Ugushyingo 2024. Icyo wamenya ku munyarwandakazi uzahagararira u Rwanda ari we Ivy, nuko ari umukobwa ufite ubwiza budasanzwe, akaba ari umunyarwandakazi w'uburanga, nk'uko abanyarwandakazi muri rusanzwe ari beza cyane kandi musanzwe mubibaziho, ndetse n'abanyamahanga bakaba basanzwe babizi ku banyarwandakazi. Akaba afite imyaka 25 y'amavuko, kandi akaba ari umunyeshuri mu gihugu cy'Ubudage, aho yiga ibijyanye n'ubuhanzi cyangwa gukora filime, akaba yayobora filime. Uyu Ivy rero akaba akomeje imyiteguro yo guhagararira u Rwanda muri Miss Planet International, akaba ari naryo rushanwa ry'ubwiza Ivy agiye kwitabira ubwa mbere. Rero tukaba tumubwira ati akomeze yitegure neza rwose, akomeze aheshe ishema igihugu cyacu, ndetse nawe rwose akomeze kuzamuka ndetse kongera ubumenyi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Tubashimiye kuba mwaduhaye umwanya wanyu, mwari kumwe nanjye Bikorimana Noel.